d'abord. Ouais, ouais. Le bulletin trouvé, le bulletin, la machine à voter, trouvé chez Prosper. Vous avez trouvé ça où? Et vous avez fait quoi de lui? On a détruit la maison. On a détruit la maison. Et ça ne vient que. Il a beaucoup. Là, c'est la chaîne de Prosper. Radio à Prosper, pillé. Attends, soyez pillé. Eh, mas bah tiens que ça. Natalie, et bosso, y a pas tout le Yo, ya. Namakuru hagaruka ku matora dukomeje kugenda tubagezaho mu nkuru zacu zitandukanye. Mukanya kashize twakubwiye ko abaturage ku isaha y'isayine bahisemo kwitahira ni nyuma yuko bari bategereje ko ibikoresho bibafasha gutora bigera ku masite bari butorereho bagategereza bagaheba muri Goma ndetse no muri za Uvira bahisemo kwitahira badatoye bagenda bitotomba bavuga ko ubutegetsi bwabo butigeze butegura ibijyanye n'amatora. Ariko kandi abo bahisemo gutaha bo ntabwo byabaguye amahoro kuko bahise babaroha mu rufaya rw'amasasu barabarasagura. Abandi nabo rero hirya no hino ku masite nkuko tujye gukomeza tubikurikira na ubwo watangiye ubyibonera bo noneho bahisemo gutwika centre z'amatora aho bagomba gutorera bahatwitse. Abandi binjira mu biro bya bamwe na bamwe bavanamo ibikoresho byose byo gutora n'amaliste yose y'amatora bayaruha mu muhanda banasenya ibyo biro. Ama video watangiye wibonera ndetse ni ibintu kuri ubu ngo bikomeje kugenda biba hirya no hino mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkubwo ngubwo rero mu gitondo cyo kuri uyu wa 20 abamabiro atandukanye hirya no hino ya ofisi nkaho bitwa muri Ingende yatwitswe. Kuva muri iki gitondo abaturage benshi nibo bahisemo kuyatwika. Banibye kandi abamashini menshi na amamashini yo mu bwoko bwa laptop
aho rero bayibye barayajyana bavuga yuko bo ntabyo gutora ngo bibashishikaje kwera ko bavuga ko Tshisekedi aziba amatora akishyira ku butegetsi ngo ibyo rero bikaba bivuze ko n'ubundi batagomba kwirirwa batakaza umwanya wabo batora niyo mpamvu rero bahisemo kwiba ibyo bikoresho byose bagombaga kwifashisha muri uko gutora ibindi bijyanye n'impapuro n'amaliste babirunda mu muhanda baratwika n'ibiro byose byo gutoreraho barashwanyaguza n'abaturage rero bariye Karungu bavuga ko nubundi Tshisekedi aziba amajwi ngakaba ariyo mpamvu rero bo ibyo gutora bitabashishikaje reka rero nubundi dukomeze dukurikira iby'aya makuru ge gatanu kuri gatanu rwose ntimuge kure turaza gukomeza kubana kandi ndakomeza kugenda nkwikiranira hafi iby'aya matora uyu munsi wose updates zose zishoboka zijyana n'aya matora ndakomeza kugenda nzibagezaho kandi ndakomeza kugenda nzibagerezaho ku gihe icyo usabwa rero ni iki nta kindi nuko warakanze subscribe amakuru yacu ukajya ukomeza kuyabonera ku gihe ntimuge kure rero reka mukanya nungire ingaruke mbabwira uko hariya muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo uko byifashe ariko kandi umukandida Martin Fayulu cyangwa se Martin Fayulu uyu nawe yariye Karungu we arashinja seni cyangwa se komisiyo ishinzwe gutegura amatora ngo kuba yateguye imvururu zigiye kuba muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ibyo aya makuru byo rero ni mukanya ndaza kugaruka mbibagezaho ise president wa Republika Demokrasi ya Kongo aravuga ko yiteguye gutangiza intambara n'u Rwanda haramutse habaye imbarutso igaragara nahamagaye umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda Alain Mukuralinda ntangira mubaza uko amagambo ya president Félix Tshisekedi yakiriwe ikigali amagambo avuga namagambo utafata nk'imikino kubera uyavuze uwari we ibyo ari byo byose ni amagambo ari kuvugwa n'umukuru w'igihugu nubwo ayavuga nk'umukandida ariko kuba umukandida ntago bivana yuko uyu munsi ari we mukuru w'igihugu icyo ni kimwe icya kabiri ngarutse kuri ako nari ndangirijeho ni amagambo adakwiye umukuru w'igihugu ibihe byose yaba arimo ntago bimuvanaho iyo statu ntago bimuvana kuri urwo rwego ni amagambo sinaya gusa yavuze ejo tugendeye ko nayo yavuze mu bihe byashize hari igihe ari imbere y'urubyiruko ati washaka kohereka ubutegetsi bwo mu Rwanda nzamushyigikira muri ibi bihe byo kwiyamamaza ati perezida w'u Rwanda ni nka Hitler nzakora ku buryo arangiza nka Hitler ati perezida w'u Rwanda sinzongera kuvugana nawe tuzahurira mu ijuru nk'uko narembi uvuze ayo sa magambo rwose akwiye umukuru w'igihugu ibihe byose yaba ari mu gihe cy'amatora yaba ari no mu bihe bisanzwe byo kuyobora igihugu hanyuma ikintu gikomeye cyane ni amagambo atajyana kwihumure ni amagambo atajyana ku mahoro ni amagambo atajyana kwituze nigashoza ntambara ariko icyamubabaje cyane iyo umurebye avuga urabona ko ashingira kuri ruriya rugaga Alliance Fleuve Congo rwashingiwe i Nairobi mu cyumweru gishize n'uwahoze ayobora akanama k'igihugu gashinzwe amatora Corneille Nanga na M23 irimo birasa naho byamubabaje nayo mpamvu asa naho yongera gutunga agatoki u Rwanda none se ko ibyo bintu byakozwe n'umuntu wari mu byegera bye bigakorwa n'umuntu w'umunyekongo agafatanya n'abandi banyekongo yabanje gukemura ikibazo abo banyekongo barimo bamubaza kuki mbere yo gusubiza abo banyekongo aho baba bari hose baba bari intero binumvise guverinoma ya Kongo yaranashatse kwikorera guverinoma ya Kenya uretse ko guverinoma ya Kenya yabisubije iti hano abantu bafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo batekereza ni ibibazo abanyekongo twamye tubivuga ko bafite hagati yabo ni ibibazo abanyekongo bamubaza kuki ahita byikoreza u Rwanda ngira ngo muri diskuru twabonye arimo atanga interview niko abivuga arabivuga ariko nta kimenyetso atanga ko noneho nabariya bari muri Kenya cyangwa se nabari ahandi nabo kuko ngo bashyizweho n'u Rwanda cyangwa se bashyikiwe n'u Rwanda n'abanyekongo bamubaza nabanza asubiza abanyekongo uwamwumvise aravuga ko isasu rimwe gusa niriramuka rirashwe hagapfa umunyekongo umwe gusa atari babiri
kwa zahita asaba imitwe yombi y'inteko nshinga mategeko kugira ngo imuhe uburenganzira bwo gutera u Rwanda. Nongere mbikubaze muvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda, ibi murabifata nk'imikino cyangwa se murabifata nk'ibintu biteye impungenge? Nkuko natangiye mbivuga, amagambo nkariya avuzwe n'umukuru w'igihugu nubwo yaba ari umukandida, nongere mbisubiremo, ntagara yagufatwa nk'imikino. Ariko ku rundi ruhande, reka dufate igihe cy'umwaka umwe gusa duhereye umunsi dusubira inyuma. Ibyo avuga ngo isasu rimwe niriramukari rashwe muri uwo mwaka, hamaze kuraswa amasasu.